itandukaniro ry'umugore n'umugabo mu guhuza igitsina. Abagore n'abagabo baratandukanye mu buryo bumva cyangwa babona ibyo guhuza ibitsina. Kutabyumva kimwe bituma ibyo umwe yifuza atabibona, kuko undi aba atabona ko abikeneye, ibi bikaba byatera umwumvikano muke mu mibanire yabo. Icya mbere ni uko umugabo ashaka gukora imibonano mu mubiri gusa, ibyiyumvo n'urukundo bikazira kuri icyo gikorwa cyamaze gukorwa. Naho umugore mbere yo gukorana imibonano mpuzabitsina n'umugabo, abanza kugira ibyiyumviro hamwe n'urukundo, akaba ibyo bizatuma yemera guterana urubariro n'uwo bari kumwe. Nk'uko twabibonye ko umugabo akenera kubonekaho ko ashoboye ibintu, no mu gikorwa cyo gutera urubariro n'uko umugabo aba ashaka ko umugore we amwereka ko abona ko abishoboye. Ku bijyana n'igihe ubushake cyangwa se ubushyuhe buzira, umugore ageranwa n'ifuru. Ifuru itwara iminota igera muri 30 kugira ngo ishyuhe, babone gutangira kuyitegamo imigati. Ni nako umugore akenera kubanza gutegurwa igihe kitari gito kugira ngo abashe gukora imibonano neza. Naho umugabo we ashyukwa vuba, apfa kuba gusa akora kowe igitsina cye n'umugore uwo ari we wese. Nyuma y'iminota itageze kuri 5 yashobora no kuba amaze gusohora, twamugereranya no kurasa umwambi w'ikibiriti. Mu bijyanye no gutegurana, umugore aba agomba gutangira gukorakorwa ku myanya itamuzanisha ubushake vuba vuba. Kuyikorakora atarabishaka na gahoro bigeranwa no gukorakora igitsina gabo nyuma yo gusohora, naho umugabo we nta kibazo agira. Yarangije kubishaka, wikwirwa unyura hirya no hino cyane ushatse, watangira ukamukorakora ku gitsina nyirizina. Usanga abagabo bagerageza gutegura abagore babo bataragera mu cyumba, bahita bakunda guhera ku mabere, ariko ibi si byo. Naho abagore nabo bagerageza kubikorera abagabo, bagatinya guhita bakora ku gitsina kuko bigereranywa n'ibibabayeho. Ku mugabo we, kumukorakora ku gitsina mu gihe gito cyane mutangiye gutegurana nta kintu na